Umeze utese cyarukwe? Uncitseho kanyagwa. Ese hari naho nzajya? Niko ye. Ndibuye. Ye baba we. Ndakomeye cyane. Imana ishimwe ni ukuri. Siko wari upfuye. Ariko baza bagira nawe ugira ubwoba. Ntizitari ziriya ndazinywa ngataha. Ugira ubugingo kanyagwa. Ye baba we. Waraye uguye mu mukwe kugira ngo bazararuzamo wumye. Ayinya. Ngomye. Nose ko numvaga uniha nk'uwagashwe. Nibyo nigiraga ngo ndebe ko nkunda. Aya cyaro. Urumva nari kugwa ku nkweto zinepa se nkabiki. Ariko uzi ukuntu nahangayitse. Nizo nanyoye zose zahise zinshiramo. Uze gushizemo se kutankuyemo. Reka numvaga washwanyaguritse ni ukuri nangaga kukureba. Ukumva se amaherezo yari kuba yaye. Sinamenya da. Wanyemeye ariko ukuntu nasosorutsemo. Aha. Se navuga iki? Buriya rero imikoko nk'iriya mfite inararibonye yo kuyigwamo. Ariko mana we, noneho urashaka kunyisekereza nta kindi. Ndakubeshya se? Igira aho umuntu yinjirira ntahasohokera. Ariko rimwe uzagwa ntabupfe. Se wagiye witwaza akabando. Njyewe cya rukweto cya gitinywa. Hatazagira unsuzugura ngo ndashaje. Aha, ko ushaje wagiye ubyemera cya rukwe. Ndaho musore. Nuko nako mu mupira ntiwari uhari ngo mbone. Ariko ni ishyano ye kuba ntarakubonye koko utera umupira ngo nanjye nzaba ariyo nkuru. Ariko ndibutse. Wibutse iki? Nizere ko aya mafaranga utayataye. Uvaho umutima w'uburi mbese. Wagira ngo niwe wayakoreye. None se wibutse iki? Igiti cyaraye kinshiriye ipantaro. Habuze gato ngo gice ku murwa mukuru. Kiragatsindwa na Nyagasani, kiragatsindwa wowe gacwawe. Ye, ntiwongere no kubivuga. Cyari kimekuye. Aha, hati habuze gato. Ahubwo se ko nakijijwe nuko hari nijoro mba naciye he abashungerezi ko imbere hari wazi. Yaba ku manywa ze simba naguhaye agatenge ukikinga. Ahubwo byuka unshyuhiriza amazi noge. Yego se disi we, yu urashaka koga? Naraye manutse nk'ubu mugongo ku mukingo ku buryo nkeneye koga rwose. Yewe. Komita hariya. Urankubise bazubanye. Sinabishakaga cyaruko. Se noneho igihe yo kavurume. Komita. Sinjya uruhereje aho se? Wibeshye bure n'ukuntu yaturaje ijoro. Iranyuriye yo kavurume. Komita. Komita se. Niho njye ukubise urambabaje cyane. Nawe ngaho yihige wenyine rero ngigende nta nubwo nongera nuko. Urambabaje cyane. Dutaranywa n'imbeba koko. Gusa none nawe rero ntiwongere kunkubita. Ntabwo nongera. Cyangwa ujye uvumbura nkubite ngenyine basi, sibyo? Tugabane imirimo, sibyo? Genda kubita wowe uvumbura. Koma ku isafuriya turebe, koma ku isafuriya. Koma aho ngaho. Ngiyo, kubita. Kubita. Ariko umwobo wayo wawufunze. Wawufunze. Nawe udanangirije rya sogisi. Iragarutse. Kubita. Aho musigurira. Aho musigurira. Aho musigurira. Aho ngaho. Musi. Aho ngaho. Musigurira. Aho. Kubita. Bose nyishara? Aho. Urakoze cyane bazubagiye. Ngomba kuba nyishara. Ntabwo itabipfuye rwose. Egura turebe. Egura turebe. Ibisiri. Dore yarira ahangaha. Ni nzima? Kubita ngiye. Kubita. Kubita. Ukwe. Ukwe puti. Ayiwe, ndakamennye disi. Yo. Umene agacuma bazubagiye. Mbabarira cyarukwe, wicika intege nukuri. Kandi disi twari tugiye kuyica. Hakwimbe basintererano rubundi. Agacuma kandi. Irongeye ingiyi. Ariko ntabwo ari irongeye irazimiye. Irarushywa n'ubusu uyu munsi ntiwiriza. N'agacuma kanjye imennye nako wowe umennye. Ndanarushye sye. Wanankubise. So waba turuhutse gatoya uko nubundi nawe ducikira. Reka tube twicara. Ariko nta kintu numva giharurara. Giharura? Uracyumva hehe? Nihera. Ni nyuma y'iriya karito. Oya? Iyi nyuma kari agatebo. Reba neza. Ugeze se bahu? Katureba. Aha ngaha. Ugeze se. Yaruko. Ndeba se. Yewe we, rya sogisi wafungishije umwobo zirarikuruye. Bazubagiza ritwaye nukuri. Ntibishoboka. Ye baba we. Tabara se ahubwo tabara ritarahenengera cyarukwe. Kurura vuba. Yego ari isanduku. Ariko ukuntu iremereye. Terura rero nturi umugabo. Iraremereye rwose. Yego uri sogisi ritarahenengera. Nubona ko hasiga agashitu. Shakira agatindi kurure ritaragera. Ubuse ndagashaka ngakure. Ubuse ninkingura kandi ntabwo iri busohoke. Ubundi abigenza ndera. Niziritwara nta kundi rezo ndayishyira hasi irajya hasi rwose ntabwo nshobora guhera isogisi ryanjye. Ndayishyira hasi rwose. Sigaye ariko cyarukweto ntugatekereze nk'abana. Ariko kuko urumva nakwemera guhara isogisi ryanjye. None se ari isogisi ari n'inzu gifite agaciro n'iki cyarukwe? Ibyo by'agaciro se nibyo ndeba. Kucyo nkeneye ari isogisi ryanjye. Tekereza rero wihaye ibyo gucukura inzu ukabona irahirimye ngo urashaka isogisi. Ningwa nzubaka indi. Ariko mbona isogisi ryanjye. Cyarukwe ntabwo yicukura. Ndayicukura. Ntuyicukura zana iyo suka vuba. Ntabwo yicukura. Ndekera isuka kwa mugore we. Ndekera isuka. Inzu ni yanjye n'isogisi ni ryanjye. Byose ni umutungo wanjye. Ariko noneho bakuruze si gusa. Urazwa ni wowe ushaka ku mutungo wanjye ugenda buhe. Abanye imitungo nawe ntugasekwe. Garura iyo suka ntabwo yicukura rwose. Nicyo kandi tujya dupfa. Kuki udashaka kubaha ibyo ntunze? Vimbere se nishakira isogisi bazubaye. Ndakubwe ngo nucukure. Ndayicukura ngiye. Isogisi ry'amafuti ntabwo. Amafuti ni wowe. Ndayicukura ninjye wayubatse. Kenda gutema. Igihe cyangwa ndacukura yenda.